umva insubi iracyahabwa gatanu ku icumi ashaka kumena amaraso yayamenye rwose kandi amenye buriya ni igihango yakoze kwica umugabo w'umuntu ari umugabo we barahaye igihango arabeho umugore agira umushinga afata ivide yari afite ari kubita ku ibuye araza aramutera hanze ibi byabaye tariki 27 bikira tariki 28 z'ukwa 2024 bibera mu kagari ka Nyakabungo mu murenge wa Jari ubwo umugore witwa Mukabarisa yari ari mu kunywa mu kabari n'umugabo we witwa Nzeyimana hakaza kuvuka ikibazo cy'amakimbirane ngaturutse kukuba uyu mugore Mukabarisa yaragurishije isambu amafaranga akajya ku bika kuri konte iri muri sako ari ku mugabo akaba atarazi iyi konte nyuma uyu mugabo Nzeyimana babana mu buryo bwemewe n'amategeko akaza kumubaza impamvu yagiye kubitsa amafaranga kuri konte umugabo atayizi kandi ari umugore w'isezerano ngo intonganya zizamuka ubwo aribwo uyu mugore Mukabarisa yafashe icyemezo cyo kumena icupa rya mitsingi yari arimo kunywa ngo akaryanamiza umugabo we mu mutwe amaraso akavisha bamwe mu baturage biboneye ibi imbona nkubone kuri mikoro za BTN TV nk'uko babitangaje umugabo yagize gutya afataga agatabo k'umugore k'umugore ntabwo yari yarashyirishije nk'umugabo nk'umwishingizi we ku gatabo umugabo yamuguye agitumagwa kuri ka gatabo amaze kukagwaho ati ni gute wagiye gufata agatabo kwandikisha agatabo ngo ntushyireho kandi n'umugabo umugabo ahita ashwanyura ya foto y'umugatabo umugore agira umuja ariko bose bari banyweye ubwo ni bwo umugabo yafashe uyakubita umugabo yafashe uyakubita umugore mwene hano umugore agira umujinya afata ivide yari afite ari kubita ku ibuye araza aramutera hano amutera ha kabiri amaraso aradudubiza we yashakaga uno munsi ndaba amazi koko imvura y'ukwa kane ukuntu ibimeze ku murenge kuko amaraso yari ameze umugabo yabyamucanze ari kuvuga ngo nimundeke nipfire ngo hari umuntu ngo ufitiye amafaranga ngo nimara kuyamuha ngo ubundi nipfire ahise amanuka ajya mu rugo bamwicaza ku ntebe amaraso ari kuvuga amaraso yavaga akanacengera gutya munsi y'ikibuno akajya ku ntebe birashoka ku maguru baramuharura baravuye kunywa mu kabari ubwo noneho umugore sinzi icyo bapfuye ahita amukubita ivide bityo kuko ava amaraso menshi twese duhamagara ubuyobozi buramujyana kwa muganga bamajije kumupfuka biranga arakomeza arava uriya mukobwa afite ibyaha bikomeye cyane insubira cyane imbi mbere yarafunzwe akubise isebuka amuhaye imbabazi aragaruka arwanya n'umugabo bahita bamujyana bamujyanye bajya kumusabira imbabazi bavuga ko ibijyanye n'urugomo rwo gukubita no gukomeretsa bikorwa na Mukabarisa atari bwo bwa mbere bigaragaye ngo dore ko yaranaherutse gufungurwa azira kuba yarakubise musaza w'icyuma cyo mu mutwe ku bw'amahirwe ntahatakariza ubuzima noneho biruka ku kibazo cya rukorashya nuriya ugiye kumureba ko ntiyange ko yabyumvishe manutse none ahangaha iwacu ni hariya haruguru abantu bose bamenye ko yapfuye ndavuze ntiba yapfuye baramufunga burundu ntazongera kugaruka mu gihugu ariko ikibabaje n'abo bana babo birakabije umugore n'umugabo bajya mu kabari bose bari basinze urebye umunani wamaze kuwugurisha nimba batarabyumvikanyeho umugabo akazana kugira ngo yumve yuko amafaranga ari ay'umugabo kandi ari ay'umugore ariko n'ubundi byahoraga ari hasi hejuru nimba babaye sheri no munsi ejo nitimbure nimba babaye sheri ejo bundi ejo nitimbure insubi iracyahabwa gatanu ku icumi ashaka kumena amaraso yayamenye rwose kandi amenye buriya ni igihango yakoze kwica umugabo w'umuntu ari umugabo we barahaye igihango arabeho ibi kandi ntabwo bigibwa kure na musaza we nawe ushimangira ko mushiki we wamuteye icyuma muri ubu buryo aramutse yanashatse kwiyicira umugabo yakabaye abiryozwa mu buryo bw'amategeko twebwe abagabo ni uko gusa dupfane fiyeri ni ukuri twarashize uyu mushiki wanjye mu by'ukuri iyo bayakoze irirakoze ubuyobozi bukaramuka bumurekuye reba ukuntu yari yangize nagiye kumusabira imbabazi ku rukiko rwa Kibagabaga baramurekura kuba yakoze ikosa
nukuvuga ngo yuba yarabyaye abana bagomba kujya mu muryango ariko nawe agahanwa n'amategeko byanyabyo kubera yuko ibi bintu ntago byabari byiza. Iyamuremye Francois umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jari ku murongo wa telefone yadutangarije ko kuri ubu uyu mugabo yamaze kuvanwa mu bitaro bya Kibagabaga ndetse ari iwe mu gihe uyu mugore agikomeje gukorwaho iperereza n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB. Nzeyimana rero mu rugo yatashye avuye kwa muganga uwamukubise ari kuri polisi arimo arakurikiranwa. Icyifuzo cy'abaturage batuye muri aka kagari basaba ko uyu mugore yakagombye gukurikiranwa n'amategeko ngo kubera yuko iteka yamaze gusinda arangwa n'urugomo ndetse no gukubita no gukomeretsa ngo naho ubundi kubasabirwa imbabazi agahita ataha ari kimwe mu bimutiza umurindi mu rugomo rwa hato na hato adasiba kugaragaza muri aka gace atuyemo. BTN TV mu murenge wa Jaro mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi papi. Mukankuranga Drosera hano umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 18 y'ubukure atuye mu mudugudu wa Mpanduru akagari ka Karama umurenge wa Kazo mu karere ka Ngoma aravuga ko yavuye mu ishuri ageze mu mwaka wa gatandatu ngo bitewe n'ubuzima bugoye umuryango we warurimo aho ngo yahise ajya kugerageza amasomo y'ubumenyi ngiro aho ngo yize kudoda imashini ngo mu rwego rwo kugira ngo arebe ku yarengera umuryango we ariko ngo nubundi kubura mikoro byarakomeje ntiyiga neza aha arasaba ubufasha ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma kugira ngo ajye kunoza neza amasomo ye y'ubumenyi ngiro yo kudodesha imashini kugira ngo arengere umuryango we. Nje narize ngira mu wa gatandatu ntago nabonye ubushobozi bwo gukomeza kwiga imibereho yari mibi mu rugo nta kuntu twari twishoboye kuvuga ngo imibereho yo mu rugo ari mibi kandi icyo gihe twigaga dutaha mu rugo bikaba ikibazo inifomo zikaba ikibazo nta kintu tubona turi bujye ukagera mu rugo bikaba ngombwa ko ari jye nabonaga n'akazi nkajya kwigira kwigabiza kuba ikibazo nyine nshyigikiye mbivamo. Nje nize imyuga ariko ntago nize ngo metirize ariko n'igikoresho ndagifite naba nasabaga ko bibaye byiza bamfasha nkongera mwiga. Ubu ibyo uzi gukora ni ibiki mu byo wize? Kudoda. Modeli zimeze zite? Modeli twize ntago zijyanye n'uko umuntu yakwizera akaguha umwenda ukawukora nyine ngo ubone ko ari byiza ariko mu byo twize nabyo hari icyo washobora gukora ubundi umuntu akakiguhera amanota. Ubu nk'ikintu nk'umwenda washobora kudoda kano kanya ni uwuhe? Ijipo ya Florence. Mhm. Na duruwate wenda n'ikabutura abanyeshuri. Icyo namusabira nk'ubufasha imashini yo bari bayimuhaye ariko mu kuyimuha ntago aramenya kuyikoresha ntago azi kudoda kugeza ubu nta n'umuntu wamuhekiraga. Namusabira nk'amahugurwa agasubira kwiga kugira ngo byibuze azabashe kuba yatera ikiraka akaba yatunga ababyeyi n'uwo mwana wa mukuru. Nahawe imashini uriya muryango wamera neza kuko yabasha kudoda akakora ikiraka akabona amafaranga umuryango ukamera neza. Jya tubwiye ko imashini ayifite ahubwo ntayo mbonye mu nzu yabiba hehe? Imashini kubera inzu ntoya ashobora kuba yarayibikije ntabwo iba muri iriya nzu. Namusabira ubuvugizi bwo kugira ngo abashe kongera amasomo yige neza azabashe kugira ubumenyi azakora afite ubumenyi buhagije. Ubwo itangazamakuru ryacu ryavuganaga n'umukozi w'akarere ka Ngoma ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Madame Marie Glorieuse Mukanyirigira ukuriye ikibazo cy'uyu muturage maze tukamubaza icyo biteguye kumufasha. Yadutangarije ko bagiye kurebera hamwe icyo bafasha uyu muturage. Tujya tugira gahunda yo kwigisha abana b'urubyiruko bitewe n'ibyo ashaka akunda. Ubwo rero nitubona tugenda no kubakira umuntu utishoboye tumushyira muri gahunda zose areba ko nta mwana utiga areba ko nta muki ibyo bintu byose byose tukareba ibibazo byose afite. Ubwo rero numva n'ubundi nitubona tumaze kwemera ko ari byo tujya kuri urwo rutonde ibyo bibazo byose tubivana mu nzira ariko cyane cyane tugakangurira kwigisha.
Uyu mwari aravuga ko ubushobozi buke bw'umuryango we aribwo bwamukuye mu ishuri. Akabasaba ubufasha ubuyobozi bw'akarere ka Ngoma kugira ngo yihugure mu masomo y'ubumenyi ngiro. Gatera Alphonse, BTN TV, Iburasirazuba bw'u Rwanda.